cyane murabona ni Timos ndikumwe na Giovanni. Okay, Giovanni. Yes. Uyu Giovanni rero muramuzi mu kiganiro kiherutse gutambuka naramubonye twarimo tuganira aracuranga ntago munsi rero twaje gucuranga ahubwo yanambiye natubwiye yuko akora mu bintu bigiye bitandukanye no mu nsengero ajya gucurangamo. Yes. Niko kazi ke nibyo akora haba muri hoteli haba hehe hose ajya gucuranga Giovanni. Irampano ni nziza. Ariko reka mpubaze ikibazo kimwe uhuza gute gucuranga mu rusengero no mu kabari? Uko mbihuza Imana yampaye impano maze kumwe impano donge bisaba ko nyikoresha neza gihe hanyuma rero niba yampaye impano ntabwo amafaranga yo mu rusengero gusa ashobora kuba yatunga umuntu kandi mbonye nk'ikiraka cyo kuba nacuranga nko muri hoteli ukabona ari bujye gukoramo ibibi ariko ni ukwizihirwa nk'uko n'abandi bose bizihirwa kandi no muri hoteli hazamo n'abapasitori hakaba hazamo n'abandi bakristo bitewe n'uko bitewe n'ibyo bakunda hazamo ngo n'abapasitori baje muri pisine se baza no kuba abana bafata n'agafanta no kwiyumvira n'utwo turimo twa kera kandi turimo twa kera ntekereza ko atari turi rwose ntabwo ari turi none hari igihe mbona ibintu byiza wowe umwuga ni ugususurutsa abantu bacurangira ariko se hari igihe mbona n'abantu baririmba mu nsengero bakora indirimbo bajya bazita sekira zitwa sekira none se nk'abirabyo biba byemwera biriya ntekereza ko ku ruhande rwanjye ngewe ko nabivuga ubundi mba mbona atari ibintu byiza bidakwiriye ariko nubwo abantu benshi babifata nko kuba yagira ariko we ku ruhande rwe atavuwe nasha kuvuga ngo umuvuze nabi ariko ntabwo ari ibintu byiza niba warahisemo kuririmbira Imana yego kuririmba no gucuranga ari ibintu bitandukanye ari abo mbona bari kora amashusho ugasanga bambaye n'imyenda ibagaragaza nyine uko nguko nyuma yaho namara kubona ku mamediya baririmbye gutyo n'ejo ukabona ku ruhimbi harya ubuhimbi si urw'abantu bera urw'abantu bera batambye kabisa bameze neza bibiliya yari icyo yatubwiragaho cyangwa ari icyo ibivuga usibye ko iyo mirongo tutayisoma none aha ngaha ariko kujya ku rutambiro ari abantu boherezagayo kera kugira ngo bajye gutambira abandi bajye gutamba bagendaga biziritse umushumi ku mugozi ku kaguru wavagayo ntawajyaga kumukurayo ntawajyaga kumukuraga wa mugozi kugira ngo wumve niba umuntu yaba akiri muzima none ni iterambere ryatumye inzu z'imana zihinduka umushaka cyangwa ni cyo cyabiteye ntekereza ko atari iterambere ahubwo ni uko kirisiti yaje byose abikuraho by'ibitambo n'ikindi kintu cyose abikuraho ko amaraso yatanze ku musaraba rero yatumye ubwo bwacu twese twigererayo none koko se nimba muri uyu mwaka turimo umuntu asigaye avanga ibintu gutyo buriya muri 2030 bizaba bimeze gute ubungubu ibintu byose byapfuye kubera aya ma social media social media zose zizadukoraho pe zizadukoraho ariko biragaragara ko isi irimo iyo yirukanka irimo iratera imbere cyane ariko n'ibintu birimo birapfa cyane hari abakomediye bigeze gusetsa ejo n'abakurikiye baravuga ngo mu minsi izaza mu rusengero bazajya bacishamo na twa tuntu ngo eleni kuko uba iyo urebye imbyino zabo ubwabo ukareba n'imikorere yabo ari cyo ikwereka ikavuga ati se mu yindi myaka izaza bizaba byifashe gute nkawe ucuranga cyangwa ureba kuko nimwe mutanga motivasiyo y'imiziki kugira ngo abantu banezerwe no mu nzu y'imana ese uri kubyina gutyo niba ufite ikibazo cyangwa umuntu uri kuducurangira uduha ibyo byishimo niwe turatuma agatoki watuma agatoki uwo nguwo uri kubyina gutyo kuko twebwe tuba turi gukoresha inshingano zacu hanyuma uwo nguwo wari gukora ibye nawe ubwo niwe wareba kuko twe tuba dukora ibyo twahamagariwe ubwo nawe wasanga ari byo yaba yarahamagariwe ntawamenye
Maybe we could reach here. Wajya muri komeri nawe ugatubwira kuntu ibintu bibona ese agakiza kari ku rwego rwiza cyangwa ibyo biri kuba muri iki gihe nakasa mutwe kandi kari kantu ari kuvuga nakasa mutwe rwose usanga umukobwa ari mu nzu y'ibana yaje yambaye rwose ikanzu umukandara avuga ko ari ikanzu ireshya n'igikombe ku buryo na bibiri ikuye hasi atabasha no kuyitora rwose usanga neza neza imeze nk'aho atanambaye muri make mwebwe mutubwire ese iterambere ni ryiza kandi ni na byiza pe ariko hari ikibazo na n'ubu nibaza iryo terambere riri kutwibagirwa imana cyangwa iryo terambere kutwinjiza mu mana neza kuko nimba umuntu umubwiye ngo ibi nibi gutya aravuga ngo turi mu iterambere kandi akanagufata nk'aho utazi aho ibihe bigeze ese kera niho mu myaka yashize cyangwa mu minsi yashize niho hari hariho agakiza cyangwa ubu ngubu agakiza kari nicyo nibaza ubungubu agakiza kari ubungubu agakiza kariho kari ku manegeka ni ukuri na biriya abayobozi b'igihugu bakoze bo kuba bakunda insengero rero narabikunze uruhande rwanjye narabikunze kuko byari bimaze kuba nka bizinesi buri muntu wese uwashakaga gutwara amafaranga y'abaturage yajyaga gufungura urusengero akajya kubabeshabeshya agera gute ngo ndabakiza indwara ngo ndagira gute ngo ndagira gute ugasanga barimo barabakora no kuri leta ugasanga barimo barabakora no ku miti ngo ndabavura kandi muri make harimo babeshya hari amatorero amwe n'amwe tudashatse kuvuga yavugaga ngo ntibashobora gutanga ubwisungane mu kwivuza icyo kinyarwanda ngenda nagikunda kwisungana mu kwivuza urumva ko kugira ngo umuntu agere kuri etaje hejuru ajya kubaka hari icyo bita igikwa kugira ngo ujye kwivuza nawe urasabwa kuba waba ufite mugenzi wawe ukuri inyuma kugira ngo agufashe aho ugasanga pasiteri abwiye abantu ngo ntibatange umusanzu w'ubwisungane mu kwivuza ni ubwisungane akunda ko ukaba ari agahinda ni n'ubuyobe bwayobyaga abanyagihugu cyangwa bwayobyaga rubanda nabo rero njyewe nabasabira n'igihano aho ngaho rwose bakaba bahanwa cyane birenze kabisa kuko ntabwo tubeshya mu ntara z'iburengerazuba mu karere ka Karongi aho bigeze kuvuga ngo abana babakuye mu ishuri ngo abana ntibajya ku ishuri kubera ngo kwiga ngo ni ntabwo ari imyemerere yabo n'itorero ryabo bavandimwe bakiriho ubwo rwose ni uburebe burenze rwose aho ngaho ngiye no kubahana rero abakiriya imyaka bikomeye abakiriya none muri iyi minsi hari n'ibindi bintu tubabariye biri kugaragara ko abantu batukivugisha ukuri cyangwa wabwira umuntu ukuri akavuga ngo ndakujyana mu butabera kandi no mu biro nawe se ujya ubabona cyangwa nawe ubyumva ibyo ndabyumva hari igihe ubwiza umuntu ukuri nakumva bigasaba kumubeshya buriya imana igiye kuduhana rwose aduhana yatumara neza neza ariko ni inyembabazi ariko hari igihe umubeshya akaba ariko abyumva cyane bikaba ngombwa kumubeshya yewe mudukurikira rero turi mu masaha hano turi kurebera mu marido tuba twibereye tukabona hanze rwose hari ikintu kimeze nk'akavura imvura yari imaze iminsi itagwa ariko urabona ko ikirere cyatanga imvura turabyuka tujya guhinga nubwo duhinga twazana amabavu gusa bimegera ariko turajyayo rwose turayafasha ababyeyi guhinga no guhinga amasaka n'amatera ibirayi ariko ari abasore cyangwa ari urubyiruko tutari kwikoza mu mirimo ibyo ngibyo tugomba kubikora kuko rero ku ruhande rwanjye nanajyayo mbonye n'uwo nafasha atanasabye n'ubufasha bwe namufasha kuko urumva ari byiza kubikora kuko hari igihe cyagera noneho bigasaba ko ubasha guhinga kandi ntarabyitoje hari n'ibintu bivuga ngo ibihe bizashika n'abantu bahinduke ibintu nk'ibyo ngibyo rero niba hari igihe kizagera ibyo byose bigahinduka nanjye hari igihe cyagera bikaba ngombwa ko bihinga ntarabikoze rero ntarabyitoje
umuryango wanjye bavuye kubikora ubwo ubona abafasha nagufasha rwose ubwo rero ushaka umukozi ushaka umuntu w'umubyizi bose rero niba mamara ashaka kugufasha guhinga nanjye nagiye nafashe kamera nshobora kuza cyangwa ntari kugenda ndeba kuntu nubwo waza ukadufasha rwose video turimo guhinga bagiye gutanga umubyizi iyo urebye ukareba situasiyo cyangwa nka generasiyo turimo cyangwa abo turi mu rugero kimwe ubona u Rwanda rwo ruturi imbere ruzabura akazi uko mbona u Rwanda icya mbere rufite ubuyobozi bwiza kandi rufite n'abaturage bumva ubuyobozi mbona u Rwanda mu myaka iri imbere ruzaba ruteye imbere cyane kuko ntabwo wenda ntabwo ruri mukuru cyane ariko uburyo narubonaga mu minsi mu myaka ishize guhera nka 2015 kugeza ubu ngubu siko ndi kurubona ni u Rwanda rushimishije nkanjye wabashije kugera mu bihugu byo hanze u Rwanda ni nk'ijuru bitoya rwose niyo uvuze u Rwanda mu bihugu byo hanze bahita bumva nyine ari umusirimu bamufata nk'umusirimu kabisa noneho urumva ko kuri ubu ngubu ababyeyi batugira nk'inama biragenda biracamo neza ariko se ko wumva kuri ubu ngubu ntawe ukivuga ikinyarwanda kirangize harimo mani harimo serenge nyinshi harimo amarenge menshi buriya mu myaka iri imbere serenge zino zizaba bazazigisha no mu mashuri ntekereza ko n'abakecuru bazajya bavuga za mani kuko ngira ni umuzehe wanjye wiji ndamubwira ni umuzite mani aho kandi atumeze neza mani ariko ni igihe mwana we wo mu rugo n'ubundi uri mubwira agenyine kubera ko ni inshuti yanjye dukunda kuganira tugasabana ubona bafite ababyeyi beza rero basabana ndabasuhuje cyane ndabona baramukije kabisa rero dufite nyine ababyeyi basabana coup de chapeau ku babyeyi rwose baganiriza abana batebya urumva ko nimba ufite umuzehe w'umuji uyoka uyoka tiro zose umurahurije urumva ko nyine ari bibiri biri kuro kabisa biri kuro ni umuco tukiri kumwe rero namwe tujya tuganira tujya kureba abasayi murabona ko n'umusayi aracuranga acurangira mu bukwe bugiye butandukanye ikindi rwose mu nsengero aracuranga rikaka rwose umuziki azi kurasamo murabona ko twamusuye no mu kavumo agira amutavure yo kwigisha ajya kwigisha mu itera hano bigishirizamo abantu bashaka kwiga piyano bigiza kwandikira amanota uko agenda akurikirana akayaburuka mu mutwe neza kabisa ariko piyano iragoye kuyiga bisaba nyine iminsi nk'uko no kwiga n'ubundi utarangiza turoko ntiwaguhereze diporome ugenda ni sitepu bayi sitepu nyine ugenda biga uko iminsi igenda ishira hari ubwo kwiga watwara nk'amezi atanu byibuze amezi atanu hari ikintu waba umenye cyo kuba wacuranga n'indirimbo wakirwanaho yewe simbaca intege ariko ubushake nibwo bushobozi ushobora no kurara uyimenye wabishatse rwose buriya ibi byose ni ubushake ibi byose ni ubushake oke Jovani none se ubu ngubu tugusanze hano muri genero yawe ngira nzuze niba waziteye ntabwo ari byose narazihasanze rwose ariko ntabwo bizabuza kuzisarura kuko ubundi bihaza cyane ariko bibiliya iratubwira ngo ari umuntu wigeze guha italanto umwe arayigenza undi aravuga ati reka nyitarike uriya muntu njya mbona ashobora kuza kwitwarisha ibintu akunda gusarura ahantu atabibye ni byiza nabyo hari ibintu ujya nkunda hari urugero nk'ijya nkunda usanga niyo uriye ibiryo utatetse uba wumva biryoshye cyane urabigikumva kabisa uraze ariko iyo wabitetse uba wumva nta mafeti nyinshi ufite yo kurya buriya rero njye nikundira sitore zo muri bibiliya kuko ari igihe
sinangiza nubwo nandi nyenyine ngifekera ngo Yesu baramutumiye mu bukwe ajyana bamutumira n'umwe adafata za ntumwa 12 none na mama usaba abantu 14 none niba bamutegure fani imwe akajyana abantu 14 urumva atarukwiye bayatwaye abavumbyi kore bamusabye se What I want to do is to go to the house. Bibiliya buje nawe wayishyira mu gitabo kindi bize kuko n'abahanzi baririmba cyane indirimbo zishobora kuba zikwiye muri Bible. Zikwiye muri Bible burya urebye no mu wateguriye n'urugamba muri Bibiliya warutsinda kuko Bibiliya naho harimo abasirikare abami bagiye gutera iki byose urumva ko rero ni byiza rwose Bibiliya social media jiga gukuremo ibyo wasanze sonanye kubemera buriya nimba urasanze kuko n'abana benshi kuri ubu ngubu babatijwe cyangwa bagiye bakura mu madini y'ababyeyi babo basanze niba warasanze wanyu basenga buda ubona nyine ubona uri umubuda ubwo niba warasanze wagira ari abarokore ubwo nawe uri umurokore niba warasanze usenga gute ubwo ni ubu ariko wasanze basengera aho ngaho ariko kubera ko amatiriganya mu matorero atajya abura usanga mupfa yarashinzira idini nibyo rwose usanga yarashinzira irindi muri saro ubu ngubu ariko musaza yabikoze neza kabisa babikoze neza RGB turayishimira cyane kabisa ewana tari kabisa abantu nibasubira iwabo bajye gusengerayo bajye kubafasha rega bajye kubaka hamwe buba ku igisengero cyiza ku buryo kinyine abantu bose bajya bati rwose uri urusengero ruvuyeho n'abantu benshi ariko umuntu umwe babiri batanu ukamusanga mu rusengero yasumbye byari ibiki njye mbona gusengera nari abantu benshi noneho rero igihe ugiye gusenga utanafite n'ituro ariko muri benshi abandi bajya gutura nabo ubona bazatura ku gihe cy'umwe ariko ari n'igihe wowe usenya mu bantu bakeya nyine siko runaka atagituye ukaba uzwi nk'umuntu udatura ni igituro nuko bimeze rero Giovanni rero hari turusuye urabona ko turi n'umugisha tuzanye imvura tuzanye imvura rwose ariko gira akantu wabwira nyine abantu kakuri ku mutima abantu ikintu nabwira abantu bakurikiye umuco TV no gushimira cyane umuco TV gushimira n'Imana yabaha igitekerezo cyo kuzamura iyo TV umuco kandi izabakuze bageze kure ndabakunda cyane love you so much niko mu cyongereza baza bavuga rero umucyo TV tuyikurikira twese ni TV nziza kabisa kandi izana ibintu byiza byo ku ruhande urwo ari rwo rwose ntabwo bajya bavuga njye nkunda kuyikurikira cyane kenshi nkunda kwigiraho ibintu byinshi cyane vuba ntabwo ntabwo ndimo nkora marketing cyangwa se ndimo ndabwira abantu ngo bayirebe cyangwa se bayijyaho ahubwo ni TV ivuga ibintu uko biri ukuri uko kumeze ndayikunda cyane kabisa ndayikunda turakunda cyane Giovanni rwose natwe rwose tukukunda igihe ikindi gihe tuzavugwa gitumo uri ahantu uri gucuranga washyuhije abafana washyuhije abantu benshi tuzakugeraho rwose kandi urakoze ko wemeye ko tuganira tukaba tugusanga hano mu buzima bwawe busanzwe urabona rwose ni umusirimu aba mu nzu y'amaka harimo na tapi nziza rwose bro urakoze cyane ukomeze kuba umusirimu yego